hanyuma afite igikundiro gye buri gihe mbonye mbonye mba numva namuhobera mba numva nyine nishimye sinzi ikintu afite afite igikundiro nyine ntazi ukuntu abisobanura imana imuha umugisha imana iza mu ijuru imana simbizi biba byandenze tu gyewe hari ikintu cy'umwihariko natekereje nibutse ko hano muri stade mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi abantu bazaga ahangaha guhungira ahangaha ariko hari n'abandi nyuma biza guhinduka bazi ko baje guhungira aha ariko ibyabereye ahangaha sinabisubiramo abantu barapfuye abantu baje ahangaha bitwaje utuntu twabo twose ariko baricwa bamererwa nabi bicwa n'inzara bafatwa nabi nabo rero nk'uko nabivuze kuri mbonyi ni abantu ubona neza ko bageze ku mutima w'imana bagize ibihe byo gusenga barahishurirwa maze baranasubizwa yego tubwire abahanzi batatu cyangwa se bane muri gospel mu ruganda rwa gospel ubona bari kwitwara neza ukurikiza ibyo bintu nkubwiye kuko nibyo bintu ugomba kuranga umuntu wa gospel yego okay umunyarwanda kazi wiyubashye ngomba kwambara neza ikindi drapo ni representa igihugu nashatse kwambara ikintu ki representa igihugu nzi imbere y'Imana nkaho nzanye u Rwanda imbere yayo mbese shimwe don't choose live nakirye Gabi Kamanzi umwe mu bahanzi navuga ko bari bahari kuva Rwanda Shimana yatangira ubwo kamenya ko ndi muri Rwanda Shimana still umeze neza Gabi Kamanzi umeze neza ndashima Imana ko wabuze ndahari ariko muri Kigali kuri Kigali gusa kuri Kigali gusa simbizi biterwa n'impamvu uvuze ko nabuze okay baravuze ujyanye n'inuzi Rwanda Shimana yatangiye ndimo ndategura igitaramo rero abantu bazambona neza yes breaking news bazambona neza cyane uri gutegura igitaramo ryari ntibiramenyekana neza ariko ni mu mwaka utaha ariko rwose si kera cyane wakigeje hino Gabi oya hino urumva ameza ifite igihe gito cyane kandi mu kwezi kwa 12 abantu bari busy mu minsi mikuru n'ibikino twasanze ari ibyiza ariko twajyana mu mwaka utaha tujinjirira ubuntu se oya ntago uri oke twigendere oya suntu rwose umaze kwitegura na shimana zingahe sinazibara ariko kuva zitangira nigeze zahagaze nari mpari uruhari na rimwe nabuze kereka igihe wenda niba ariyo bakoze niba ariyo yabaye ntari mu Rwanda kuko ari ingendo nigeze gukora ariko ndumva nta nimwe nasibye habaye eshatu iyi ni ya kane zose nazibayemo yego yego haro habaye niyo mpamvu kuri stage wari mu bantu baridinze gutya simbizi ni ubuntu bw'imana gusa ni imana ihitamo ko tuba imbere y'abandi ni ubuntu bwayo gusa ukurikije izindi eshatu zarangiye zitandukanye ni iya kane bijyanye n'amashimwe bijyanye n'ubuhamya bwari burimo bijyanye n'ubuzima bwari buryo deja bitandukanye n'iyi ngiyi iyi ngiyi urumva nyine uko imyaka igenda yiyongera igikorwa kigomba kuba cyiza kurusha indi myaka uko bimeze kose imyiteguro ndetse n'indirimbo ubu habaye indirimbo nshyashya z'abaramyi nyinshi cyane abaramyi banditse indirimbo nyinshi muri iyi myaka yatambutse kandi indirimbo nziza zifite gushima imana icyo ngicyo kabisa nakibonye uyu munsi numva nshima imana cyane ko imana yagiye ihumeka umwuka yagiye ahumekera abaririmbyi uyu munsi tukaba dufite indirimbo nyinshi zisignificative mbese zifite gushima imana icyo kintu kimwe nabonye ariko n'abantu ndetse ni stade tugiye muri stade nshyashya aho tudapfa kunyagirwa uretse haraho nyine hakira akabazo ariko nibaza ko leta irimo irabyiga kugira ngo bizamere neza kurushaho ariko yego kuko hari abanyagiwe bagiye bigira umugisha okay n'umugisha sorry eyi mani imbabarire n'umugisha imvura z'umugisha aho ukurikije ukuntu wabibonye yego n'umugisha kanabonye abantu bihanganye mpaka birangiye babyinnye bagera mu kibuga ntabwo babonye ahubwo nabibonye rwose ibyo byari byiza cyane imvura y'umugisha iracyabo sinibuka wowe nawe ufite se nawe ugira ijambo ufite nawe ufite imvura y'umugisha nayo mfite ngewe twigendere abantu baje mu kibuga kubyina ubwo imvura yagwaga nubwo na polisi yagize gutya ikavuga ngo dushinzwe ubuzima bwabo tubakure batagira urwara ibicurane cyangwa se akagira ikindi kibazo yagira bavamo biriya ni ibintu ni imaje wabonye gute ku banyarwanda urabonye bafite iyihe nyota ku bari bafite inyota yo gushima imana kuko ni ukuri imyaka 30 si imyaka umuntu apfa gutekereza ngo avuge ngo ngewe hari ikintu cy'umwihariko natekereje nibutse ko hano muri stade mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi
abantu bazaga hanga guhungira hanga ariko hari nabandi nyuma biza guhinduka bazi ko baje guhungira ariko ibyabereye hanga sinabisubiramo abantu barapfuye abantu baje hanga bitwa utuntu twabo twose ariko baricwa bamererwa nabi bicwa n'inzara bafatwa nabi ariko uyu munsi kuba duhuye nk'abanyarwanda benshi bangana gutyo imbaga y'abanyarwanda bagahura muri stade kugira ngo bashimane hari umutekano hari amahoro n'ukuri Imana sinzi yewe nabitekereje mbona ni ikintu gikomeye cyane Imana yadukoreye kuba tumaze imyaka 30 nta bwicanyi buhari ntaki kandi nta muntu watekereza ko byakongera kubaho pe sinzi umukozi w'Imana yabibwirije ati ninde wari uzi ko u Rwanda rushobora kongera kuba rwiza ninde wari uzi ko stade ishobora kongera kuba nziza gutya kubaho kandi abantu bagahura kugira ngo bashime Imana nta kwicana ni ukuri yewe nange rwose nuko nari mpagaze nuko nari hano ariko nange nari kujya mvura rwose oya Imana yakoze ibintu bikomeye cyane nta mpamvu yo kudashima Imana bivuze ngo amateka yabaye muri yabere muri stade amahoro n'ibihe bya nyuma y'ayo mateka bivuze ngo byanga yuko nari mihishurirwa ari nakomeye kuba n'igiteraniro kibera cyarwa nashima Imana yego cyane haraho bihuriye rwose oya umwuka wari afite ukuntu ayobora abakozi bayo bakabigenza uko Imana ibishaka ni ukuri duha Imana icyubahiro pe kuvuga ngo aho u Rwanda rwagira ibyo byago hamwe mu ha u Rwanda rwagira ibyo byago ni naho ruri gushimira Imana cyane kandi harabona abonye bapfukame ndavuga aba bantu buriya bagombe kuba ari babandi bari hano pe kuko ni ibintu byari biteye ubwoba ariko Imana ifite ukuntu igiye iyobora abantu pe Imana iha umugisha abayobozi ba Rwanda ashima Imana Ambassador Charles Muriganda ndetse n'abandi ba pastor n'abandi bari bateguye igikorwa ni kuri Imana ibaha umugisha kabisa hanyuma tunasoza imeze bite Gabi kujyanye n'imiziki waduha imiziki tukiyumvira wende igitaramo kiri imbere oya nkuko nababwiye urumva mbere yuko umuntu akora igitaramo aragerageza agasohora indirimbo ariko ndashaka kumeza kubwira abakunzi banjye yuko hari indirimbo nasohoye mperuka gusohora nayo si vuba ahangaha ariko mu kwezi kwa gatatu umwaka utaha oya indirimbo nayisohoye ku itariki 30 z'ukwezi kwa gatatu yitwa Ndakomeye iyo turayizi murayizi oya I'm very sure yuko hari abantu batayizi umuntu utayizi please jya kuri YouTube channel yanjye ushake indirimbo yitwa Ndakomeye uraza guhabwa umugisha hanyuma witege n'izindi ndirimbo nyinshi mbere yuko igitaramo cyanjye kiba nakugiye kuminuka nta kandi kantu duhaye oya ni vuba rwose ni vuba ariyo ndi gutegura ariko nanone sinavuga ngo uzasohoka igihe n'iki mutazanyishuza kuko bisaba ko murayitegura neza ngomba kwitegura neza ndimo ndagereza kugira ngo byibuze indirimbo muri ukwezi kwa cumi isohoke imwe mu kwezi kwa 11 sohora indi no mu kwezi kwa 12 sohora indi Gabi Kamanzi ku myandikire ku miririmbire ku muco kuri discipline yego tubwire abahanzi batatu cyangwa se bane muri gospel mu rugana rwa gospel ubona bari kwitwara neza ukurikiza ibyo bintu nkubwiye kuko nibyo bintu ngomba kuranga umuntu wa gospel yego okay bon nkuko nabivuze muri imyaka yose hari abantu Imana yagiye izamura hari abantu Imana umwuka wari yagiye ahumekera bakasohora indirimbo zikora ku mitima ya benshi cyane kandi bose twari turi kumwe hano na sinareka kuvuga umuntu watubereye twese icyitegererezo Aime w'Imana ariwe wanditse indirimbo twaririmbye hano twasohoye nk'abaririmbyi bose yitwa Turaje n'umwanditsi mwiza cyane Aime Imana imuha umugisha ndetse na muririmbiri w'iteka cyangwa se ariga bahita gute muririmbiri w'iteka aye ni abantu bose niyo identity nicyo avuga kuri Aime niwe wa mbere w'icyitegererezo kuri ibyo byose wavuze byose arabyujuje kandi Imana imuha umugisha wagira ijambo rimwe umuvugaho oh icyo namuvugaho ni no ijambo rimwe bavuga kuri Aime w'Imana ni mentor cyangwa ni mentor kabisa ni umukoci wacu ni coach wacu kuri muri byose Imana imuha umugisha cyane wa kabiri nawe ntiyashoboye kubana natwe yari afite undi murimo w'Imana ni Mbonyi nta sinareka kumuvuga Mbonyi turashima Imana cyane kubwe turashima Imana kubw'amavuta Imana yamusize
kandi amavuta atari yahanga hafi amavuta yakureca amavuta agera hose harabaririmbyi imana ishoboza kuba loko ehigira kuba loko gusa ego ishobora kwemera kusohoka gato ariko mbonyi afite ikintu kimwe hariko kandi ikindi kintu mwigiraho afite consistency nyine arakora arakora arakomeza gakora ubwo natwe ibyo turi kubimwigiraho ariko by'umwihariko afite n'ikikundiro akunda imana ari serio mu byo akora kandi imana ikomeza kumwiyereka biragaragara ko nuguretse ko mbizi ashaka imana Israel mbonye arasenga cyane azi gushaka imana niyo mpamvu imana ikomeza ikamuzamura ibyo nabyo abarimbyi bose dukwiye kubimwigiraho gusenga imana cyane hanyuma afite igikundiro gye buri gihe mbonye mbonye mba numva namuhobera mba numva nyine nishimye sinzi ikintu afite igikundiro nyine ntazi ukuntu abisobanura imana imuha umugisha imana iza mu ijuru imana simbizi biba byandenze kuri mbonye mba mba wanarira yewe we cyane rwose ari konsere y'umushize yagiyemo muri arena ariko numvaga byandenze nari ndi hejuru kuri ariko ndabibasa imana yange ibiko bindenze narimbaga nkumva nshatse kurira nkumva ngize emosiyo nkumva ndanezerewe nkumva simbizi imana imuha umugisha cyane kandi imana ikomeze imurinde imana imuturindire gira wishimwe ugene na mbonye ishimwe iki wish cyangwa se ikintu mwifuriza oya imana ikomeze iyobore intambwe ze umuyobore muri byose kandi mwifurije kugera kure cyane kugera kure kuruta aho ageze ubungubu ariko hari akantu ugeze kumbwira ngo hari abantu imana ishoboza kuba ari uko gusa cyangwa se wenda bakagendera gake bakagaruka hari n'abandi imana igira biterwa n'iki bikaba binini uyu ni ubushake bw'imana kubanza ari uko mpaka nazigera renganga ego bibaho rwose urabona nk'umuririmbyi wo muri Nigeria niyo nkunda gutekereza cyane witwa Sinach yabaye wo ku isi hose rero natwe imana imbabare ariko njye niko mbibona mbonyi ari kugera muri icyo kirenge ari kugera mu kirenge cya Sinach mbonyi ni ukuvuga na Sinach ni gutya ariko ni ukuri biterwa na calling y'umuntu hari buriya imana ihamagara kugira ngo bagume mu Rwanda wenda bagasohoka gake agakora ibikorwa bike gake muhanze kandi agafasha diaspora gusa ariko hari n'abandi imana iha gufasha si ururimi gusa ntabwo ari ururimi ngo kubera ko yaririmbiye igiswahili mbonyi oya ntabwo ari ururimi gusa mbonyi ntabwo ibanga rye riri kuri iyi mizo ndimi zindi oya si cyo cyonyine hari ikindi kintu hari undi muntu ashobora kuririmba n'izindi ndimi ariko ntagereyo kandi byose turashima imana ugomba gushima imana aho imana ikugeza hose baranahari abo bahanzi ariko hari imizo ndirimbo barahari zo mu mahanga barahari rwose ariko kamem navuga ko nanone ijambo ry'imana kamere atubwira yuko mugende ku isi yose ariko abarimbi bagera hanze bakagoma muri diaspora gusa ariko kari kompleksi imana imbabarire wenda ndimo ndabivanga wenda n'abandi bazavuga ibitandukanye nanjye ntacyo bitwaye ariko ngiye niko mbibona ubu ariko nanjye nzakomeza mbitekerezeho mbicukumbure buriya wasanga imana izanyere ku kundi kuntu uwa gatatu ni Benna Chance amagambo abiri bavuga ni couple nziza ni beza barasa neza bari cool kandi oya indirimbo yagucitse pole sana indirimbo baheruka gusohora yitwa zaburi yanjye iyo ndirimbo mana yanjye we iri kunkoraho gato oya ndaririmba gato nahoraga njya kuvuma amashimwe y'abandi ibindi yo mbese ni indirimbo iri kuntaravaya cyane irimo kunkoramo iri kuntarava iri kunkoramo umurimo n'iyindi itwaye ngo yesu arakora haleluya yesu arakora buri rero namenye ko Ben niwe wandika indirimbo burya Ben niwe mwanditsi wa gurupe yabo imana imuha umugisha cyane Ben na Chance ni abantu nkunda ni couple nziza
ni couple ubona ko hari irindi ishurirwa babonye ku mana nawe rero nkuko navuze kuri mbonyi na abantu ubona neza ko bageze ku mutima w'Imana bagize ibihe byo gusenga barahishurirwa maze baranasubizwa Ben kubera ko azi no kwandika ahita yandika donc hari abantu ubona ko bari mu bihe by'ibisubizo bari kwiririmba muri make ego exactly kuko iyo umite ngufasha mite unambwira uvuze abandi bose ntago bazi kwandika no kugira rega uyu naba no sinzi nibo baje mu bungu ari James na Daniela nabo ndabakunda cyane sinzi nabavuga ba byinshi cyane ariko nabandi twakoranye uyu munsi nka Bosco Shuti yambwiye icyo gikomeye cyane arambwiye ati gyewe nandika indirimbo nkurikije ijambo ry'Imana ibyo byankoze ku mutima cyane kandi ijambo ry'Imana rifite imbaraga rifite izindi mbaraga iyo urinda ijambo ry'Imana hari izindi mbaraga ziherekeza ijambo ry'Imana Imana imuha umugisha Bosco Nshuti yego Prosper Nkomezi nawe twari turi kumwe uyu munsi nawe yandika indirimbo wumva ko zivuye ahantu muri concert ye ya mbere nagiyemo ngira ngo yayikoze muri Serena niba ntibeshye muri Big Tent numvise ubwiza bw'Imana ari yageze kuri stage atangira kurimba kumva ikirere kirahindutse donc dufite ubutunzi budasanzwe Imana yaduhaye kandi turashima Imana cyane ko bose tubafite n'abantu bandika umutima kandi nanezewe cyane ko twakoranye René Patrick Natresi icyo mbaziyo bakunda Imana cyane ariko ikindi bafite impano René Patrick buriya arimba nk'umunyamerika noneho Imana akaba yaramuhaye umugore nawe uririmba neza cyane mbese ngewe nkunda abantu baririmba neza cyane rero Imana we Imana iwawe nabo ndabakunda abandi rero ni abantu banjye bamba ku mutima The Sisters Tonzi umuntu wanjye Tonzi twari turi kumwe nishimiye ko twabanye nawe muri iki gikorwa Imana imuha umugisha wari nawe azi kwandika neza kandi azi amajwi cyane nk'umuntu wese wabaye mu badive afite album twakoranye nawe muri concert ye ku tariki 30 kwa cumi yego na n'umuntu wanjye nkunda cyane Aline Gahongayire nawe ufite indirimbo nshyashya yes indirimbo c'est un jour yazuk karyoshye cyane nawe afite igitaramo arimo arakora igitaramo mu Bubiligi rwose nyamuneka ni umuntu wese uri kumwira kuri uri mu Bubiligi ntuzabure rwose ku itariki 5 z'ukwezi kwa 10 ni ukuvuga mu cyumweru gitaha weekend y'ubutaha ni muri hotel yitwa Hotel Ton iri i Buruseli abanyarwanda kazi muri diaspora mwitabira icyo gitaramo cyane cyane rwose ukuri kw'Imana Imana izaha umugisha hanyuma umuhanzi wa nyuma wa kane ndagushimiye cyane Gabi Kamanzi undi ntavuze dukunda cyane kandi nziko nzo tuzongera kumubona aririmba ari muri The Sisters Fanny Yobara Imana imuha umugisha ese kwabura ndashaka kuzajya kumuhiga ahubwo uriya manimeroze yego tuzamubona byo ndabizi tuzamubona nawe Imana imuha umugisha buriya afite impano idasanzwe nuko amaze iminsi ataboneka ariko azi kuririmba biteye ubwoba nawe azi no kwandika cyane mu Cyongereza ndetse no mu Kinyarwanda ndetse no mu Gisore kuko yabaye muri Kenya nabaye muri Congo murakoze cyane rwose YouTube channel yange ni Gabi Kamanzi utarasubscribe ngagende kandi hari indirimbo nyinshi buriya abantu batazi hari indirimbo yitwa nzahora shima cyane rwose mudufollowinge mudushigikire nk'abaririmbyi sigewe genyine n'abandi bose aho bose navuze mudushigikire mujye mureba indirimbo zacu muzikurikire mukurikire mudufollowinge ku ma social media yacu dore gyeho ni Gabi Kamanzi hagihinduka nubona iza kera umenye ngo ari zidakora ariko urebe yayindi iri update kuko nuko tumeze tuba tugize nyinshi wendi imwe gye nka Instagram yange ariyo bibye
bigeze kuyakinga barayitwara mfungura indi donc mfite indi shasha nibayibona baraza kubona aho n'utu video twa Rwanda shima imana turana itaginga kuri account ya Instagram. Yes please. Urakoze cyane. Namwe murakoze concert yange nzayibabwira vuba ngani yazagira umuntu ubura. Uzaza no kureba. Murakoze cyane. Sawa bye. Ndi kumwe n'umumama wakomeje gutrendinga ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane by'umwihariko mu giterane cya Rwanda shima imana. Natangira twibwira atubwire wari we impamvu yambaye gutya. Turakomeza. Je nitwa Rose Ribagiza. Sengera muri New Life Bible Church. Ndi umumama wubatse ufite umugabo n'abana bane. Yeah, haba nkijijwe. Kabukijijwe. Kumusenya New Life Bible Church kwa ubwo ni kwa Pastor Charles. Ego. Okay. Kwakomeje. Wisanze hano muri Rwanda shima imana ku mwambaro udasanzwe w'u Rwanda. Ikanzu y'umweru idarapo y'u Rwanda. Bino bintu bisobanuye iki? Ikintu bisobanuye. Wenda tutretse gisobanuye no wenda. Kubera icyo wese mu bundi kwambara gutya. Numvaga ashaka kuza imbere y'Imana nambaye ikirango cy'u Rwanda. Nze nk'umubyeyi numvaga muri jyewe nshaka guserukira ba mama bose bo mu gihugu abahari n'abadahari abakobwa mvuge nti Imana nje kukuramya nje kugushima nje kukubyinira kubera ibintu wadukoreye nk'u Rwanda. Hanyuma uhitamo ikanzu y'umweru hose n'inkweto z'umweru then ndarapo kubera iki gutya rero ikanzu y'umweru hari ikintu isobanuye ikanzu kwanza ndende nk'iyi umuntu aba yambaye yiyubashye Rwanda umunyarwanda kazi wiyubashye ngomba kwambara neza ikindi drapo ni representa igihugu nashatse kwambara ikintu ki representa igihugu nzi imbere y'Imana nkaho nzanye Rwanda imbere yayo mbese shima wambaye n'ibendera hanyuma ufite irindi bendera mu ntoki yego ryo risobanuye iki iri bendera nta kindi kintu risobanuye uretse kuramya gusa kuzamura ibendera urumva kuzamura ibendera tuzamurira Imana so nicyo gusa nta kindi hanyuma uri mu bafashijwe mu wafashije mu gutegura Rwanda shima Imana cyangwa wowe wagize iki gitekerezo ku ruhande oya sindi mu bantu bafashije gutegura ni igitekerezo nagize ku bwanjye kuko ni ikintu narindwa imyaka n'imyaka Rwanda shima Imana ni ikintu nagize vision yacyo itaranaba urumva itaranaba nkumva nshaka kubona abantu abanyarwanda bose duhuriye hamwe turi kubyinira Imana turi kuramya Imana hamwe urumva bibaye kuri jyewe ni inzozi zabaye impamo umaze kwitabira Rwanda shima imana zingahe zose ningira n'eshatu hanyuma zigira zategereza iyi rero ni iyindi ije Rwanda shima imana ya mbere iya kabiri iya gatatu nubwo byahise bihagarara zafashije iki abanyarwanda by'umwihariko ku babyeyi mwebwe kuko turushima imana ku Rwanda ariko by'umwihariko kubera amateka gushima gushima bifite akamaro cyane siri tugushima Imana uzarebe niyo ushimira umuntu ari umuntu gusa biramunyura ibaze rero Imana yadukoreye ibitangaza ntitwabivuga hano ambasaderi muri Gande yabivuze abapasiteri bacu babivuze sibyo ni ukuvuga ngo ibyo gushimira Imana ni byinshi ahubwo turifuza ko uyu munsi waba umunsi uzajya uba buri mwaka udasibye n'umwaka n'umwe kandi abanyarwanda bose bakahuzura abanyarwanda bakuzura ntagira usiba ngo asigare mu rugo kuko iki ni igikorwa gikomeye cyane imbere y'Imana ukurikije ukuntu wabonye abantu bitwaye imvura yaguye abantu bajya kibuga barabyina abamama cyane cyane niki mushimira Imana by'umwihariko turasoza umva turashimira Imana yaduhaye u Rwanda abamama ibintu ni byinshi abamama by'umwihariko rero kuba mama twarashatse tubyara mu mahoro abana bakuze mu mahoro abana bariga abana bararangije abana barakora abana barashaka bagashakwa ibyo gushima ni byinshi pe ni byinshi amahoro dufite na ni byinshi pe ni byinshi cyane niki wifuriza u Rwanda ndarwifuriza kuzamuka kurenza hano tugende dutera imbere mu mahoro muri sécurité muri sphere zose uko tugenda tuzibona bigende bizamuka kurusha umubyeyi ni wancika ntakubaje ku kintu kijyanye natwe nk'abana kuko urumama nyine urumama wacu kuri twese ubwo abari kureba turi mu myaka imwe cyangwa se ari munsi imyaka cyangwa se n'abandi bose nk'umumama niyihe message ukurikije kuri ko urubyiruko rw'u Rwanda by'umwihariko niwita ku rwego mu rusengero wenda rugushobora kuba ufite kurubona message rugenera n'imyitwarire ukuntu iri kuyibona yabi tunasoreza message ngenera urubyiruko nuko rugarukira Imana
kuko abari mu mana nibo bari nibo batera imbere kurusha turabizi hanze aha ukuntu bimeze bajya mu biyobyabwenge bajya mu busambanyi ibyo nta kamaro kabyo ariko nibajya mu mana imana izabaha ubwenge kuko ni nabo bayobozi bahazaza hejo sibyo bagomba kuza mu mana bakizera imana bagasenga imana none imana ikabayobora ikabaha ubwenge bwo kuntu bazayobora urwanda twe nituvamo ndagushimikira mama Rose imana ibaha umugisha don't you wish live